ndo musizi washashe imana narashimye ubushira kera narashatse mashire ibyanjye nzashokera niza mashashe aho nahandi mvuga ni mu rwa gasabo ndavuga u Rwanda nga yi mama ngo niwe ni mumurebe ngo arareba neza agenda neza ni mumurebe kore nanjye narayinyweye ndetse n'urumogi nararunyweye sininya kubivuga nkuko bisanzwe tubasaba gukora subscribe umunsi ku wundi kugira ngo mukomeze gushyigikira ibikorwa byacu ndetse n'iterambere ryacu muri rusange ariko kandi namwe mujye mukurikirana amakuru menshi ndetse n'ibiganiro biba bitandukanye nkuko bisanzwe tugera mu bice bitandukanye tukaganira n'abantu batandukanye ahanini kugira ngo dusangire stories z'ubuzima buzima ushobora kuba nawe uri gucamo kuri ubu ariko rimwe na rimwe bukaba bwagira icyo bugusigira mu kugira ngo bube bwahinduka uyu munsi turi kumwe n'umugabo hano ndabeshye ntago beshye n'ubu uri umugabo cyane okay ndi ingaragu ariko igaragiwe igaragiwe impamvu mvuga ngo ndagaragiwe mfite fiance ahubwo wahita ubyanzura yuko byamaze gukunda nk'umusizi mpita mvuga ko ndi ingaragu igaragiwe abantu bazi ikinyarwanda uri n'umusizi se ndumusizi gahinjiramo mu buryo bwa gihanzi none ndumusizi washashe imana narashimye ubushira kera narashatse mashire ibyanjye nzashokera niza mashashe aho nahandi mvuga ni mu rwa gasabo ndavuga u Rwanda murakoze cyane twibwiye mu buryo bwa gisize ariko twibwire noneho no mu buryo busanzwe amazina nindi amazina niswe n'ababyeyi igira neza ishimwe Cedric akiyongeraho iry'idini Suleiman amazina ko ari nk'ay'indya nk'ikoko ni amazina menshi nk'ayishoka niko bimeze nk'umuhanzi se cyangwa umukinnyi wa sinema se cyangwa mu buzima byose ndabikora noneho birumvikana ko duhuye n'icyamamare nari ntaramumenya ariko umuntu duhuye n'icyamamare niko bimeze ntabwo ndi icyamamare cyane kuko ntabwo nzwi cyane ariko hari benshi banzi ndi umusore w'imyaka 27 nkaba ndi mvuka i Rubavu karere ka Rubavu mu murenge wa Nyakiriba kagari ka Kigombe umudugudu wa Kigarama ariko ubu nkaba ntuye mu mujyi wa Kigali hano mu ndeba ni mu kazi aho nkorera okay si ngombwa kuvuga ko nkora aho ntuye ni mu murenge wa Kimisagara akagari ka Katabaro umudugudu w'Umurinzi karafashwe tayari kuvira ubavuka isaga Kigali niko bimeze ubuzima bwose birashoboka kimwe nuko bidashoboka ubuze mu cyaro wasubirayo kujya gushakira bitewe n'ubuzima n'akazi kari mu mujyi akazi ushobora gukora akazi ubikangombwa kugahindura kajya kugakorera aho uvuka Cedric noneho ni muntu ki Cedric komo ndeboko maze gukura ubu warakuze ubu narakuze ndi umusore w'ibigango murabibona ndi umusore imyaka 27 nkaba narahuye n'ubuzima navuga ko budashimishije mu buhe buryo famiye nabagamo cyangwa se famiye mvukamo nk'uko benshi babizi tuva muri famiye imwe tujya mu yindi sibyo nakuriye muri famiye yanjye bwite navutse ya mama na papa papa aza kwitaba imana ufite umwaka amezi 7 wabuze papa ufite amezi 7 n'umwaka umwe ubwo n'umwaka umwe n'amezi 7 maze kubura data umbyara nahuye n'ubuzima bungoye umubyeyi agaca hino agaca hirya murabizi umwana w'umwaka n'amezi angahe urumva ni ibintu bigoye nyuma yaho maze kugira imyaka 2 n'amezi agera muri 3 umubyeyi wanjye ariye mama aza gufungwa muri gereza nkuru ya Kigali ya Nyarugenge kuko sogokuru yari yaraguze inaha ibyara mama aza kuza kubazana
ari abavandimwe batatu mama murumuna we na musaza we nyuma arangije baramufunga umufunga mfite imyaka ibiri n'amezi ane nyuma yo kumufunga murumva namwe ubuzima bwo kuva ku myaka ibiri kuza kugera ku myaka 27 na muvandimwe mwabandaga icyo gihe aya nyuma maze kugira imyaka itatu nibwo najyanywe kubana na murumuna wa mama ariko mfata nkaho nari umuvandimwe we cyangwa se nari umwana we gusa narabyakiriye burya iyo biwabandi wibiwabandi mwamaranye nk'igihe kingana gito twamaranye umwaka umwe nyuma nibwo naje guhura na struggle z'ubuzima nahoga ko ndi mwaka tutabanye kubera ko naracunagujwe bihabije bigeze aho ngeze imyaka itatu nyoboka inzira bamwe bita iyo mu muhanda ku myaka itatu uyoboka umuhanda ya imana sibyo icyo gitekerezo wakigize ute koko cyo kujya umuhanda kuri iyo myaka ni ukuvuga ngo muri iyo myaka itatu nafashwe nabi bishoboka bikabije nyuma yaho maze kumva ko ubuzima bundambiye ntabwo ni kama mbaye ya ndamanutse bamwe bavuga ngo kubita umanuka ku myaka itatu rero uri mu mujyi wa Rubavu sinzi niba ari igisenyi hariya mu mujyi ubu uravuze uti reka njye mu muhanda watembye ujya hehe mu by'ukuri nabanje kuba ahantu bita imahoko njye niko nijye twombonye nyine namwe murabyumva ku myaka itatu wima mu kipapa kuko namaze kubura ababyeyi abavandimwe ari musaza wa mama ari murumuna wa mama ibyo mu rugo byose byarariwe sinzi ngo byariwe ryari nyuma yaho muri iyo myaka itatu maze kugira imyaka itanu nibwo nahuye n'umumama aranganiriza ahambwaza ati witwa nde namubwira uko nitwa maze kumubwira uko nitwa arambwira ati nyamara buriya ubuzima uciyemo ndabuze uvuze ute unzite arambwira ati nubwo uri hano ariko ufite abavandimwe ba mama wawe ibyiza ni uko wasubira ndambwira ni neva sinshobora ubwo umuhanda wari warakuryohanye nawe urabyumva none amaze kugira imyaka itanu maze kugira imyaka itanu nyine nasubiyeyo ariko yarabyiyanga kuko nari nkiri mutoya nyine no kwiga ndavuga ni nakundi nsubira mu rugo nibwo twahise tuzi naho i Kigali mu nyubako ya muzehe wazanye n'umuntu wakwakiriye nyuma ya nazanywe n'umuntu wanyakiriye yari umumama twari duturanye mu rugo nyuma niba abonye nyine sitarago zabaye aho mu rugo zose arangije aramfata turaza tugeze naho i Kigali nibwo natangiye ubundi buzima ntangira ishuri ariko ubwo mu gutangira ishuri byarangoye mu kongora natangiye mu wa mbere primaire murumuna mamaza kumva ko naje inaha nawe araza ahageze ashaka kundwanya uko mu ndeba uku abakurikiye TV cyangwa se ikinyamakuru Umuseke muri iyo myaka itanu yongeraho itatu nyuma yaho naje guhura n'impfu zitandukanye ariko ndazisimbuka uti narukwepye gute rero naje nayo i Kigali ntangira uwa mbere primaire maze gutangira uwa mbere primaire niga imyaka ibiri mu wa mbere mu wa kabiri ngiye kujya mu wa gatatu nyamunona mama nibwo yamenye ko ndi naha araza ashakisha aho mba nimuye nyinshi abwira mama ati ndamushaka murere kuko ni umwana wa murumuna wa mama ni umwana wa murumuna wanjye wa mukuru wanjye ntambwiye ni neva sinshobora kuza iwawe kuko nzi ibyo wakoze nyuma yaho nibwo abo mama yambwiye ati njye sindi mama wawe nicyo dupfana nakuzanye kubera ko nari nzi nari ndi inshuti ya mama wawe kandi nzi ahantu ari gusa ntuzacike intege uzamushake
meruka bamujyana gusa sinzi ngo arahagane babanje kumujyana bamufatiye aho ngaho igisenyi nyine bamujyana muri gereza yaho nyuma bari bwabaje kumuzana iya Nyarugenge ubwo bwa mbere ku rupfu rwa mbere nari ntacyo mvuye ku ishuri nk'ibisanzwe nkora n'abagabo babiri bambaye imyenda y'imikara simbazi umwe muri barambwira ati duhuriye aha n'utuzi ariko njye ndakuzi gusa ntiwibagirwe isezerano wagiranye na mama wawe mama wawe yagusigiye ndamubaye se ko ntabazi iryo sezerano ni irihe arambwira ati nugera mu rugo uze kureba ahantu ahanaha urahasanga ikimenyetso leta ukiyibwira nkuko byagenze nageze mu rugo ndareba ni inkovu iri ni hano ni hano niwe wambwiye ati iyo nkovu ufite ku jisho ni mama yagucikanaga akubunza abavandimwe bashaka kukwica bahita bambwira bati na n'ubu uracyagenzwa ngo wicwe sunzi ariko njye ndakuzi niteguye kugukiza ndamwise wa mugabo we muri bande mushaka gukiza ubuzima bwanjye ntabazi ambwira ati imana ni izishoboza twa tukiriho tuzakwibwira ndabwira ke sawa murakoze ambwira ati iyi nzira ugiye kumanukamo n'uyimanukemo ahubwo zamuka uciye hariya ruguru umanuke narabikoze kumbi ya nzira nenge kumanukamo bari bayinegeyemo amaze kuyinegeramo nyine ubwo urwo ni urwa mbere nsimbutse ngeze mu rugo baje kubwirwa n'iki ko bari bayigutegeyemo iyo nzira nageze mu rugo mpura n'akana gatoya kiwe karambwira ngo inzira rugiye gucamo mama yayigutegeyemo na musaza we karambwira n'akana gatoya gafite imyaka ingahe 5 nyuma yaho nibwo ninjiye mu nzu baratungurwa barambaza ati se wavuye ku ishuri ryari ndambwiye nimvuye mu kanya ati se n'ahantu waciye ndambwiye n'ahantu naciye mpeshe nyine ko nahuye n'aba bagabo ninjira mu cyumba ndiryanyura bukeye nsubira ku ishuri noneho saa sita nza nk'ibisanzwe ngeze mu rugo nsanga ibiryo birateguye bitari bisanzwe bimenyerewe ngira amakenga mu kugira amakenga mbona umwana w'umukobwa w'imyaka 10 ubwo yari mushiki wa kagasa wa mwana mutoya arambwira ati ibiryo byose ubona bipfundikiye hariya ni amasahani 3 ariko muri aya 3 harimo imwe ihumanyije iyo usanga hariho ikimenyetso cya X ntuyikoreho ninjye yagishyizeho kugira ngo udahura nayo naratambutse masanga koko aya masahani ari hari hariho ikijumba imwe iriho umuceri indi iriho inyama ya indi iriho inyama iriho X narayihoreye nterera ikijumba nsubira ku ishuri nimugoroba nashyira nabwo baratongorwa urwo ni urupfu rwa kabiri ngo ndarusimbutse urwa gatatu nabwo banega ari muri weekend ngiye kuvoma mpura n'abana bari gukina umupira ambwira bati se Cedric ni siwe ko ari unaka ni ati ahantu uri bugere ku mugezi ukahasanga abagabo 3 bambaye amashati y'umutuku na fime nuhagere ahubwo ujye kuvomera ku iriba rya ruguru narahageze mbabona ko bicaye nibwo nese nkata ndazamuka njya guca ruguru mageze ndavoma maze kuvoma haba haje undi mwana w'umusore arambwiye ati abagabo 3 bose bari bafite ibyuma mu kwaha bari kubageramo bakagutangatanga bakakwica niwe bahigaga ubwo rwo ndarusimbuka rwabaye rwa 3 ubwa 4 bigeze kuri finaroma ariko mbere naragera reka nsubira inyuma gato hari ibyo nari nsimbutse nyiraho mu rugo nagiye kubona mbona umumama bihetse akana k'agakobwa aje muri urwo rugo n'abagamo nyibaho ngaho kwa murumuna wa mama ubwo niwo ni mubyara wanjye ababwira ati uyu mwana nzanye ni uwa mukuru wanyu ni uwa musaza wanyu kumbi nahise menya ko hari n'undi musaza wabo wapfuye umwana mu murere kuko umugabo wanjye ntabwo dushoboye kuba
twabana mfite uyu mwana gusa niba nshobokira nzagaruka kumureba kuko yabaga igoma namusigaho nyuma nibwo yaje rero umwana zarakura turakurana tubanaho muri ubwo buzima nyuma yaho ngarutse imbere gato nanone nibwo twatangiranye ubuzima bwo mu muhanda nyuma yo kugira gute njya gusimbuka izo mpfu zose uko arenye hanyuma izo mpfu zose wazisimbutse ariko waratangiye ishuri ishuri byaje kugenda bite kugira ngo wongere usubire mu muhanda ni ukuvuga ngo narize ngeze mu wa gatatu ku ishuri bisa nk'ibyanga kubera ko mu rugo barantotesaga mu gitondo sinzi ngo banze ugiye kuvama na vakoma ngo banze ukore ibi kugira ngo nyererwe ishuri ndireke nayo ndabanangira ndabihorera bimwe nkabikora ibindi nkabikora mvuye ku ishuri nyuma mbonye stress zimaze kuba nyinshi ndababwiriye ni rero umunsi nahagurutse hano nkasubira aho narinde nta n'umwe uzaza kuhankura nibwo nafashe umwanzuro no mubyara wanjye twimanukira umuhanda kamambayambaya kuko ntibadushakaga baratugenzaga kugira ngo batwice nge nawe ku rupfu rwa gatanu nibwo badutegeye mu biryo nanone ariko babidutegeramo umunsi twapanze gucika kuko twari tutakiba mu nzu n'undi turara mu gikoni ndamubwira ini aho kugira ngo dukomeze kubaho gutya tugende Imana niyo irengera twarasenze tumaze gusenga twarabarakoreye ikazi mwari mwaravugiye mu batambyi umurokore umwadeperi ni mama pasiteri akaba ari umurokore agakora abana ibintu nk'ibyo bibaho mu buzima niyo mpamvu mvuga ngo nimukarenganya abana bo mu muhanda buriya baba barahuye na byinshi kubera ko ubu none ahamagaze gutya ushobora kubona akazi nk'ahagaritse nkakora kandi bitewe n'iki na mayindi mu mutwe bitewe n'iki naho nakuriye cyangwa se n'ubuzima naciyemo tukiri aho rero nibwo twamanutse ndabyibuka mu mwaka 2023 twasubiye mu muhanda ariko tunakomeza ishuri twageze mu muhanda tukiri mu ishuri ubwo nageze mu wa gatatu nawe ageze mu wa gatatu tuzamukira rimwe kuko twari twarabanje gukikirisha amashuri bitewe n'ibyo bibazo nababwiye mbere nyuma yaho nibwo rero twatangiye ubuzima dukora gutyo dutangirirana mu wa gatatu dukora akazi ko mu muhanda bisanzwe nyine mu muhanda namwe murabyumva dukoze mu mufuka tubwire nta ibyo ntabwo turi tubwire iyo life mu muhanda ku myaka mwari mufite mukiri bato cyari bimeze icyo gihe nari mfite imyaka nari maze kugira imyaka hafi 8 niba atari 9 nawe amaze kugira imyaka 7 twatangira hano hepfo ku isoko rya Kimisagara twinjiramo tukajya gushaka icyo turya wagira amahirwe ukabona umuntu agwaye nk'akazi ubwo runaka akaba karagateye wakorayo desa akavuga ati aya nayikaye aya nayi inifomu aya nayikaye aya nayi karamu gutyo gutyo dukugenda gutyo ubuzima tugize amahirwe tubona wa gatandatu turawutoboye ndavuga primaire gatandatu primaire tumaze kuwutobora ni naho byagarukiye kuko ubushobozi bwari bukeya mwarabyumva tumaze kugira nyuma yaho nyine nibwo ubuzima bwatunaniye ishuri turarihagarika tukomeza ubuzima bwo hanze tumaramo njye n'uwo mubyaranye twamaranyemo imyaka 18 twatandukanye ejo bundi muri 2015 asubiranye na mama we nayo nkomeza ubuzima nyuma yaho nibwo naje kugenda mbona akazi hirya no hino ko mu rugo nsamuka nibwo nakuriye hano ku bitaro bya CHIYIKA nyuma yaho nibwo naje kwisanga none ndi muri aka kazi hanyuma ni story ndende story watangiye ukiri mutoya ahanini kuba ibyagendaga bikubaho byose warabikorerwaga n'umuryango twakwita wa Gikristo wabifata gute twabifashe nk'ibisanzwe tukatumaze kwiyakira ubuzima bwose tumaze kubwakira ntabwo ati ubwo ariko bidukorera turi ari umukristo akindi twarenzaho Imana nyine nizamwihanira gusa nyine maze kwegera ijuru nibwo nahinduye ibitekerezo ndavuga nti ntabwo nagoma mu barokore kubera ko
nzibyo bankoreye ngo nayobotse idini ya Islam. Hanyuma ni ubuzima umuntu wese akubwira ukumva ni inkuru ibabaje ku ruhande rumwe ariko n'ubundi ukumva ushaka kuyumva, ariko icyo ngambiriye ahangaha kuri ubu wabaye muri ubwo buzima bwose ariko kaje gufatwa byaje guhinduka byagenze bite noneho guhinduka nyuma yaho nyine aho ngaho ubwo naje guhura n'umugabo bita Jean Paul ariwe wa wundi wantabaraga ariko ntabizi. Nyuma nibwo twaje guhurira hariya sihashika arwaye ariko sinamenya ko ari we kubera ko nari maze gukura sinari kumwibuka. Naramurwaje imyaka igera muri 3 bisanzwe nk'uko n'undi wese yaza, nari maze kubona akazi nyine hariya. Namurwaje hafi imyaka igera muri 3 yatabarutse ejo bundi mu mwaka ushize kwezi kwa 7 nabwo nese menye kuri kose mushiki ni abembwiye ambwiye ati mama warahari gusa ntabwo turamenya ngo ari kugeza na n'ubu nta uramenya ngo arahagana he, gusa byiringira mfite nuko azaboneka. Nyuma yo kuva muri ubwo buzima nibwo naje kwinjira mu buzima bwa gihanzi nk'uko natangiye mbibabwira. Naje guhura na ekipe y'abana bato nanone turakorana dutozanya turirimba tubyina. Nyuma yaho nibwo twaje kunguka ubundi bumenyi tubuhawe n'umusaza bita Nkota. Abenshi muramuzi ni umustari uzwi muri sinema, yarazaga kutwigisha akaduhuza n'abandi bastari batandukanye. Nibwo twaje kuzamuka muri sinema ariko by'umwihariko mu muziki cyangwa se mu buhanzi runaka byongeye mu busizi ko naje gusanga ari umugabo w'icyitegererezo. Gusa ibyo byose kuba narabaye umusizi, kuba narabaye umuhanzi wa gakondo mbikura kuri sogokuru ngo yiii mama ngo niwe nimumurebe ngo arareba neza agenda neza nimumurebe. Nabyo nzi kubikoresha gitari sente n'ibindi. Umuhanzi mu by'ukuri ndi umuhanzi w'umurage wa Gihanga nkaba ku isonga mu kubaka u Rwanda rushya. Aho niho Cedric uheruka gusenga ryari? N'ubu mu kanya nari maze gusenga ubwo ndavuga mu rusengero mu ikanisa. Mu rusengero kubera ko covid yabizanye umanajya rimwe na rimwe, gusa ubu kubw'insengero bafuze ifunguye turaje dusubireyo. Ngaho kubita nk'isengesho watera gukiri ku muhanda duhite tunasoza. Narabaye ni mano ndinde kubwo ubuzima ndiho hano ku muhanda ndetse urinde n'abana turi kumwe ku muhanda. Imana nibishaka tuzabikira kandi mvugani mana yo mu ijuru, mana urengera abantu, irengera abana ku muhanda kuko nabo sibo bigize gutya. Nshimira Imana kuko yo niyo izi ubuzima twese tubayeho hano ku muhanda mbisabye mbyizeye mu izina ryawe Imana. Amen. Tuvuga uti amen amen. Ariko wenda nk'akabazo k'amatsiko umuntu wese yakwibaza, kuki abana bo ku muhanda bakunze gukoresha ka kore? Kore nanjye narayinyweye ndetse n'urumogi nararunyweye, sininya kubivuga. Uwo ari we wese unyumva abyumva. Impamvu hari ubuzima unyuramo burabwo ku muhanda ukavuga uti byibura nimfata kari akantu karasanga kanyibageza ibyo naciyemo kajya muri swing niko abandi babivuga. Ariko si uko ariko uba ubishaka, ahubwo ni uko uvuga uti byibura ubwenge buse nk'ubutuzamo cyangwa se nk'ubuyobera ahandi udakomeza gutekereza bya bindi, kuko ushobora gukomeza kubitekereza bikabyakuviramo no kwiyahura. Rwa rumogi twanywaga cyangwa se iyo kore wanywaga cyangwa se izo nzoga wanywaga, gusa hari abazinywera ubushunga cyangwa se urwo rumogi hari abunywera ikigari. Ariko nk'abari abana ku muhanda
waba gufite desa aho ngaho cyangwa se ufite ijana aho ngaho ukajya kuri baracuruza inkweto cyangwa se ku isoko cyangwa ahandi kuko uti ndashaka kore gushyira mu nkweto bakayiguhereza ntibazi icyo ugiye kwikoresha ugakurura mwuka wayo wera mwuka wayo winjiraga mu bwonko ugasa nk'ubu uyobaho gatoya ukagenda ukaba wana kwiryamira ahantu runaka dore ko twireraga muri ruhurura sima tubukomeza gutyo gusa nyine ntihakagire uvuga ngo biriya bikora kubera ko abishaka cyangwa se abyishimiye ni ukugira ngo byibura agerageze yumve ko byamuyobye ahandi cyangwa se byamujyana mu bundi buzima byamara kumushiramo agakomeza bwa buzima bwo mu muhanda bisa nk'imwibagize ibyo arimo gukora cyangwa se ibyo arimo hariya noneho kuva muri ubwo buzima ukaba ubona impinduka zawe urumva abana wasize hariya nicyo kintu wababwira cyangwa se nk'ubutumwa uba waha ku babyeyi baba batita kuri bari abana babona umwana wo ku muhanda rimwe na rimwe akavuga ati aba ni ba bana bananiranye abo bo wababwira iki icyo navuga nabwira ababyeyi batureberera nabwira ngo burya nukabona umwana agusabye ijana wo ku muhanda ngo rimwime kubera ko hari byinshi aba yaraciyemo byatumye aza hariya muri bura buzima ababyeyi rero nababwira ni murera abana banyu neza ntimukabatoze kubaho nabi kuko uko umwana umutoje niko akura iyo nza kuba naragize umuryango mwiza cyangwa se umuryango muzima nahimba narakuze nk'abandi ariko ndabishima mbere na mbere ndashimira uwo mubyeyi wanyitangiye ubu ntabwo mba nyiriho ariko yaranyitangiye n'iby'agaciro nuko atakiriho ariko isezerano twahanye nzashirwa ndisoje hari uburyo winjiye mu kiganiro mu buryo bwa gisizi ndagira ngo tuze no kurasa ku ntego wenda tugerageze twongere dusayuke n'ubundi muri buriya buryo reka dusoze mvuga ni kansoze nsiba inganzo nzahise ubukuru ubutaha kutsongera guhorera muri uru ruhando dusoze tudasiba inganzo dusoze tudasiziganura tuzasiganuza ubutaha murakoze murakarama mwakoze kutugenderera narenzaho iki se na nakimwe nguko uko dusoza iyo ibintu byaryoshye nyine biba byaryoshye namwe twizera ko muba mudukurikiye mwaryohewe ngayo nguko n'ubuzima buba butandukanye n'imibereho iba itandukanye uyu yitwa Cedric mwabyumvishe imibereho yabayemo ariko nawe udukurikira wihebye wumve ko ntaho Imana itakura umuntu Cedric ni umuhamya wo kubihamya ndabyumva ndabihamya kuko njye byambayeho kandi na n'ubu ndashimira Imana yo yamvanye aho ngaho ikamengejeje aha ngaha reka tugushimire murakoze kunyega amatwi njye nitwa Dieudonne nshimiye Imana kuri kamera mba ndi kumwe na Adrien Kubwayo turi Umuseke TV ibiganiro byacu n'ubundi nakagaruka.